Umushinjacyaha ati: "Madamu présidente w'inteko iburanisha, Jihadi ni ibintu byiwe by'amavidewo." Ati: "Murasangamo na videwo y'ikiganiro yakoze avuga ngo imipuri y'i Nyarugenge." Ndabyibuka, Ati cya gihe imipuri aririmba. y'Inyarugenge, ati ni imvugo bakoresha Wumve. iyo bashaka Wumve. kuvuga ku bijyanye n'ibitsina. Umucamanza ati: "Jihadi, imipuri y'Inyarugenge, umupuri ni iki? Imipuri y'Inyarugenge washaka Ariko gusobanura ibintu iki?" by'imipuri bakunda Kuko gukoresha. hari Burya uretse indirimbo kumva, uretse. yakubitaga ingoma n'ifirimbi. Sinasobanukiwe ifirimbi niba ari Okimu wari uyivuzaga nk'umunyamakuru cyangwa ari Jihadi wayivuzaga, kuko iyo ntabwo bayitweretse ngo turebe. Gusa bayikinnye, video bayikinnye turayumva, ivuga ngo imisozi iri imbere irarumbaraye, ariko ubu gitarari ku ngoma. Ariko Ati yarabyize. imisozi iri imbere Ahubwo ni irarumbaraye, ubihinduye. gitarari ku ngoma. Imipuri y'i Nyarugenge mwaririmbaga, imipuri ni iki? I Nyarugenge bivuga iki? Jihad ati: "Madamu présidente, umupuri So noneho None none ugeze inyuma mikoro gake. Noneho reka nkwereke. Uretse arangize, uretse arangize. Arangize. Subizaho, subizaho. Nyandagazi, twari twanze kuvuga Wumve neza. Nyandagazi, ijyanye no kuvuga igitsina mu mazina yacyo. Ati rero ku mihanda, kuri iyi mihanda dukoresha imipuri y'i Nyarugenge. Salle yose yaraturutse iraseka, n'umucamanza araseka, umwanditsi Nabaje kumva. araseka, n'umushinjacyaha araseka. Mwiriwe neza, ndabasuhukije. Mwebwe mukomeza kudukurikirana kuri zino mbuga za YouTube. Mbibutsa gukanda subscribe, mufungura n'inzogera. Noneho reka twinjiye mu rubanza rwa Jihad uko byari bimeze. Pastor Claude tugiye Twinjizeho Pastor Claude rwose, dukubitireho twumve byagenze bite, twinjire muri uru rubanza turusesengura. Abantu benshi hari ibintu byinshi batigeze bamenya. Yego, batega amatwi. Babimenye. Batega amatwi bumve ibyo Pastor Claude yavuze, sibyo? Umushinjacyaha ati: "Madamu présidente w'inteko iburanisha, Jihadi ni ibintu byiwe by'amavidewo." Ati murasangamo na videwo y'ikiganiro yakoze avuga ngo imipuri y'i Nyarugenge. Ndabyibuka, Ati cya gihe imipuri aririmba. y'Inyarugenge, ati ni imvugo bakoresha Wumve. iyo bashaka Wumve. kuvuga ku bijyanye n'ibitsina. Umucamanza ati: "Jihadi, imipuri y'Inyarugenge, umupuri ni iki? Imipuri y'Inyarugenge washaka Ariko gusobanura ibintu iki?" by'imipuri bakunda Kuko gukoresha. hari Burya uretse indirimbo kumva, uretse. yakubitaga ingoma n'ifirimbi. Sinasobanukiwe ifirimbi niba ari Okimu wari uyivuzaga nk'umunyamakuru cyangwa ari Jihadi wayivuzaga, kuko iyo ntabwo bayitweretse ngo turebe. Gusa bayikinnye, video bayikinnye turayumva, ivuga ngo imisozi iri imbere irarumbaraye, ariko ubu gitarari ku ngoma. Ariko Ati yarabyize. imisozi iri imbere Ahubwo ni irarumbaraye, ubihinduye. gitarari ku ngoma. Imipuri y'i Nyarugenge mwaririmbaga, imipuri ni iki? I Nyarugenge bivuga iki? Jihad ati: "Madamu présidente, umupuri So noneho none Ugeze inyuma mikoro gake. Noneho reka nkwereke. Uretse arangize, uretse arangize. Arangize. Subizaho, subizaho. Nyandagazi, twari twanze kuvuga Wumve neza. Nyandagazi, ijyanye no kuvuga igitsina mu mazina yacyo. Ati rero ku mihanda, kuri iyi mihanda dukoresha imipuri y'i Nyarugenge. Salle yose yaraturutse iraseka, n'umucamanza araseka, umwanditsi Nabaje kumva. araseka, n'umushinjacyaha araseka. Kagakera. Hagarikira aho ngaho, hagarikira aho ngaho. Urabyumva? Noneho se ubyumva? Ntubyumvishe ukuntu Oya, njye mba bigenda. nanze kwinjira mu Noneho kibazo. Burya n'aba bantu baba babikurikirana, ibintu by'imipuri nabo barabizi ko bihari bivugwa, Oya, ko byo. abantu bahinduye imvugo, bakaba basigaye imvugo nyandagazi barazishyize mu maserenga, aho basigaye bivugira imipuri Imipuri. aho kuvuga ibitsina mu mazina yabyo. Urumva? Nabyo bikaba biri mu bintu rero bahise bamushinja hariya. Rero umva wowe, rero urumva nanze kwinjira mu kibazo cya Jihadi, nabanje nabumvisha yano irino record kugira ngo mutavuga ngo ndi kubabesha. Ajya yitwa Sipiriyani nde uzaba akiriho? Uzaba akiriho. Uzaba akiriho. Noneho, Sipiriyani, umuvuge urumva? mu mazina ye rero ubu niyo Noneho urumva, mazina. ubwo bafata bamfashe. Umushu. Noneho dore ukuntu ibintu bimeze. Urabona Jihad aza ku rubanza aje kuburana, njye nari imari. Yasohotse mu modoka ya RIB iba ibazanye hehe? Ku Urubanza. rukiko rw'ibanze hariya rwa Kicukiro. Yasohotse yari yambaye umupira muremure, yari yihishe mu maso cye. Oya, ni umupira ufite ingofero ufunga We nyine, ukazamuka bigahura. Reba nk'uyu wanjye, uko kuva wafunga ugafatana hano gutya. Noneho urabyumva, njyewe niyo mpamvu nari mvuze ati ntabwo nakwemera kwinjira mu kibazo. Mutamanje mwumva uburyo bimeze cyangwa uburyo Ukuntu bihagaze. byagenze hariya. Noneho tutagira ngo ni njye jyenyine wacyumvishije. Urumva ko aho ngaho ngo yageze mu rukiko, ababishinzwe kumubaza baramubajije ngo iyo mipuri y'i Nyarugenge Ni imiki wavuga? muririmba ni ibiki? Hariya ikintu bashakaga burya, Yego. bashakaga kumvikanisha ko ngo ari ibintu by'ibintu by'urukozasoni, ngo ari ibintu ngo yiberamo, dore ko banamushinjaga ko ngo afite amavideo ngo y'amaporono gusa. Ariko cloud ye ya Jihad barayimwatse. Barangije kuyimwaka, basanzemo ibintu by'amaporono, ibintu by'urukozasoni gusa. Banza barabisanze muri telefone ahubwo Nyine urumva we yari yabisevinze kuri email ye. Kugira ngo abantu batazagira ute, batazabinjira Bakajya babibona. Batazamwinjira ngo bajye ute babibona. Basanga noneho Ngo type aho niwe hantu nta kintu uri yabibizi. kumvamo. Urumva ko Jihad ibyo bintu byose niwe wabiteye. None buriya bivuge ko ibyaha numvishe bamushinja ko ari byinshi. Hoya, ibyaha bamushinja byo ni byinshi. Njyewe reka mubwire, urumva ko Jihad bakimara kugeramo aho ngaho mu rubanza, Mu rukiko. yavuze Mu rukiko nyine. Mu rukiko nyine. Yavuze ibintu byinshi abantu nyine bikabacanga, kuko hariho nagiye n'ahantu yageze aravuga abantu baraseka cyane rwose. Si Ubundi ubyibuka? na hariya uzi ukuntu basetse hariya, akivuga ku bintu ngo by'imipuri, agasobanura ati twebwe imipuri, imihanda niryo jambo dukoresha, abantu barasetse. Barakumbaga, nta muntu wose. Njye nari njyewe ukuntu nabibonye, urumva abantu bose bikubize hasi barakumbagara bumvise yemeje iryo jambo ko ari mu magambo akoresha. Zeyiri, reka tujye kwitsimba mu magambo, sibyo? Ndabizi neza tuzagira tugaruka tubabwira ukuntu byagenze, uko bimeze, kandi nkomeza mbabwira ati bagomeze badukurikirane ku Ahubwo ikintu twababwira ni uko tugomba kuzababerayo ejo bundi ubwo urubanza ruzasomwa, dore ko rwasubitswe. Tuzahababera n'ubundi nk'uko batubona kuri channel zacu za YouTube, ubundi ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Cyane. Reka tubashimire rero, nawe tugushimire cyane, Nyundo. Kabisa.